ku ishuri, muri za kaminuza, aho hose badutoje ko kwizera amategeko ndetse ukayubaha ari byo bizatuma ugera ku nsinzi maze ugakira. Batwigishije ko gukora cyane ibi ngibi ari byo bizana insinzi, kwitwara neza bituma ugaragara ndetse bikakugeza ku cyo ushaka kugeraho. Ibi byose babitwikishije ku ishuri. Tugeze hanze dutangiye gukorera amafaranga ndetse no gushaka ubuzima, twasanze umukino batwigishije ukuntu ukinwa burya baratubeshye, ntabwo ari kukinwa mu buzima busanzwe. Kiri ku ishuri nari nzi ko mwarimu unyigisha ikoranabuhanga ari umuntu wa mbere uzi ikoranabuhanga kurusha abandi bose ku isi. Nari nzi ko mwarimu wanyigishije gushora imari, kwihangira imirimo ari we mwarimu ufite imirimo myinshi yahanze kandi burya agomba kuba nakize. Ngeze hanze barambeshye, naje kuvumbura ko mwarimu yanyigishije kwishorera imari nyamara watarigeze ashora n'umunsi n'umwe, nta business agira. Sinumvisha gukuntu aza ku kazi n'amaguru kandi yigisha abanyeshuri gushora imari ndetse no gushaka amafaranga. Kugira ngo winjire mu mukino neza ukwiye kugira ubushobozi bwo kureba umukino ukawukiniramo, maze gahoro gahoro ukagenda wandika amategeko agize uwo mukino. Aya mategeko ugakurikiza rimwe ku rindi. Aya mategeko yose umara ukurikiza rimwe ku rindi, ugashyira imbere abakurikiza mu mategeko wanditse kurusha abashyira imbere gukurikiza amategeko yabo. Iyo umaze gukurikiza amategeko yawe nta kabuza ugomba gukira. Ibibera ku ishuri bitandukanye cyane n'ibibera ku isi. Imyaka 6 muri segonderi, imyaka 6 muri primaire, ugakubitaho kaminuza nk'imyaka 4 cyangwa 5 kuri bamwe kugira ngo uzaveyo gusa ubayeho ubuzima ubayeho aka kanya. Ibi ngibi babitwigije ku ishuri. Nyamara iyo myaka yose twayimaze twiga tuzi ko tuzakira. Inako n'abari kwiga ubu ngubu bari gutekereza, babazi ko abantu bashoje kwiga bafite amafaranga. Uyu munsi uko utekereza ku mpamyabumenyi wakuye muri kaminuza ni gake cyane ugereranyije n'uko utekereza ku bantu ufitiye amadeni ndetse n'ibigo by'ishoramari. Amadeni ufite niyo utekereza cyane kurusha impamyabumenyi wakuye muri kaminuza. Kubera ibyo ku ishuri batwigisha, iyo tugeze hanze dusanga bidakora kandi baratwigisha ko ari bwonyine tuzabona amafaranga. Abanditsi b'ibitabo badevelopye module cyangwa content tugomba kwiga, bubatse systeme kugeza ubwo tuzava mu ishuri tugomba kubakorera, tutazigira twikora twe n'umunsi n'umwe. Niyo mpamvu dutakaza imyaka myinshi mu ishuri. Ibi ntabwo bajya bivuga kuko bazi ko niba bivuga nawe uzakira nk'abandi, kohebora bikakunanira. Kimwe mu byo ukwiye kumenya ni uko umuntu wibatse systeme y'uburezi yayubatse ku nyungu ze bwite, ububasha bwite yashakaga kugira ndetse n'icyo yashaka kugeraho. Wowe wayigiyemo icyo ashaka no kugukoresha kuzageza ibihe byose. Iyo ugiye guhembwa, uhembwa ya mafaranga tizigera atuma usabiriza, ukena, wiba, uburaho kuba ariko ugahora mu madeni kubera ko utekereza ngo ejo nzishyura, ejo niba mpemba nzishyura. Kubaho ubwo buzima byagiye bituma nta kindi kintu wakora usibye kuguma aho ngaho. Iterabwoba ry'uko nubura akazi utazabaho riri niryo rituma abantu batava muri ako kazi. Muri kiganiro turaza kwifashisha igitabo cyanditswe n'umugabo witwa Malcolm Mizu kivuga ku byo mu ishuri bagakwiye kuba baratwigishije kurusha uburyo batwigisha ubu ngubu. Turabanza duce gakeya mu byo batwigishije, turebe ibyo ari byo, maze twinjire mu byo bagakwiye kutwigisha kugira ngo natwe tubone amafaranga. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, guhaye ikaze. Iyo uri kumva kuri microphone nitwa Egide, wibuke ukanda like na subscribe kugira ngo utazajya ubura ibiganiro byinshi tugenda tukugezaho bikurikira. Twese twakoze ibijyanye n'ubuzima bwa buri munsi, twiga imibereho ya buri munsi kugira ngo tuzabashe kubaho neza kuko ababyeyi babitwigishije. Nyamara hari ibyo batatwigisha abandi babyeyi bigisha abana babo. Ibi nibyo byatumye bakira, twe ntitwabimenya. Ababyeyi bacu, abarimu ndetse n'abandi bamenta bose twagiye duhura batwigishije ingirakamaro zo kwitwara neza, kuvuga neza. Ibi byose nibyo bituma umuntu abaho neza kandi akaba umwana mwiza, maze amafaranga nayo akamuyoboka. Amafaranga bashobora kuba barayabeshyeye. Ibyo batwigishije ku ishuri. Ku ishuri baratubwiye ngo ujye uba umuntu w'umugabo kandi witware neza, ujye ukora cyane kandi ubutaruhuka. Guhangana bizana insinzi. Atujye uhora uhanganye ariko nabwo ugira umutima mwiza. Atujye ukora cyane birenze uko wagakoze. Ujye ukora ibishoboka byose mu gihe gitoya kandi gishoboka. Ujye utanga kandi wite ku bantu. Ati buri gihe ujye utanga amahirwe ya kabiri. Ati ujye urinda abanyantege nke kandi urinda amahame yawe. Ati ujye ukora ikintu cya nyacyo kabone nubwo cyaba gikomeye. Ntukazigere wiba ikintu na kimwe muri ibi ngibi: igihe, amakuru, data ndetse n'ubushobozi. Ati ujye wikomeza ku bantu bafite imbaraga, witandukanye n'abakene bafite ibitekerezo biri wiki. Ati ujye wemera ko gutsindwa bibaho kuko ni igice cy'ubuzima. Udatsindwa wigaragaza ko abatagerageje. Gutsindwa ujye ubyemera. Ujye utanga amahirwe angana ku bantu bose. Ujye ubabarira hanyuma wikomereze. Urajya gufata icyemezo nabo mukorana, ujye ubashyira muri ibyo byemezo ugiye gufata. Mu yandi magambo, mbere yo gufata icyemezo banza ugisha inama. Ntukazigere ugira ubwoba bwo kuvuga ngo no. Ujye ukora gake utuje hanyuma reka ibyo wakoze byo byivugire. Aya ni amwe mu mahame batwigishije mu mashuri, kandi iyo yasomye neza witonze ukayaha igihe usanga bataratubeshye. Yaje guhinduka amahame y'ibinyoma ryari kugira ngo twisange tuvuga ko batari byo kumbi batubeshye. Mwese mu gitabo cyitwa ngo Rich Daddy Poor Daddy. Iki gitabo ni igitabo kiri mu bice bibiri. Kivuga ku mugabo w'umukire wakoze cyane, kikongera kikavuga ku wundi mugabo nawe wakoreye abandi bantu. Kivuga ku bantu babiri, umwe ni uwikorera undi ni ukorera abandi bantu, bose babona amafaranga. Poor Daddy ni igitabo kivuga amahame umuntu akwiye kugira
kugira ngo akunde gukundwa n'ababosi be. Ibi nibyo tumaze kwiga hejuru, ababitwigisha basomye igice cya Power Dad cyonyine. Muri iki gitabo hari igice cya kabiri cyitwa Rich Dad. Iki gitabo nicyo cyahinduye game yuko abantu babona ibintu, cyatumye abantu bakira. Ibi ntago babyandika mu bitabo. Uyu mugabo witwa Mariko Muzu yaje kugisoma maze akuramwo amahame abantu bakwiye kugenderaho kugira ngo bazakire. Aya mahame yose niyo tugiye kwinjiramo. Hari ukuri batakubwiye, ko kuri kwa mbere niko kwatumye game ihinduka, ukumvaga ibintu bigomba guhinduka. Nukurikiza ibi ngibi biri hasi, nta kabuza nawe ugomba kubona ku mafaranga. Muri company, muri societe, muri politike ndetse n'ahandi, usanga ba bantu bigize aba bad boy, abitwara nabi, abatavugirwamo, ari nabo bakomeza kubaho neza kandi bakabona promotion zikomeye. Aba bantu usanga nta miyaga bagira, nta munyangire, bavugisha ukuri, aho ibintu byose byakomeye barabitabaza kubera ko bazi ko bavugisha ukuri. Mu bigo by'amashuri, iyo bagiye kureba umuntu uzishyuza amafaranga ya school feeding cyangwa y'amafaranga yo kurya saa sita, bareba wa muntu utavugirwamo, wa muntu uvugisha ukuri, wa muntu uvuga cyane, wa wundi ufite uburakari bukomeye cyane. Kuki bataguhitamo ngo uri umwana mwiza ngo ujye kunegosiya nabo wishyuza? Hanze aha ngaha hari ukuri batakwigishije kwatumye batera imbere. Hari ibyo ku ishuri batatwigisha kandi babizi ko ari ingirakamaro kugira ngo tubashe gukira ndetse no gutera imbere. Ibyo bintu byose nibyo tugiye gutondeka kuri urutonde. Icya mbere, ntukigere urwanya cyangwa urushaho kuba mwiza kurusha umuyobozi wawe cyangwa umukoresha wawe. Tukagaragara nk'umuntu wumva ibintu byose ngo wihutire gukora ibintu. Ibi bishobora guteza ikibazo mu wo mukorana ndetse no mu buyobozi bwawe. Reka imirimo ifate igihe ugaragaza ko ikintu gikomeye kurusha uko abantu batekerezaga ko cyoroshye. Tukagaragaza umusaruro hakiri kare kuko bishobora kugaragaza ko hari ibitagenda neza aho ukorera. Jya ubika ibitekerezo byawe kure cyane, kereka niba ubona byagira umukoresha wawe akamaro. Wirinde gukora cyane, ntukigire umuhanga cyane mu kuvugura system yubatswe na boss, ahubwo ujye umuhanga cyane mu kwirinda. Ujye ushyiraho ubufatanye hagati y'abo mukorana mbere yuko hafatwa ibyemezo. Mu gihe utanga amakuru, jya wirinda gukorana n'abandi, ahubwo ugenzura amakuru watanze ku cyawe giti. Ntukazigere ushaka guhangana system yubatse na boss wawe, ahubwo ujye uyibungabunga. Ujye wikwizaho abantu bafite umumaro kurusha babandi bacanye ku maso ubona uko basa neza. Ujye uhitamwo abagwa neza kurusha abazi gukora cyane. Abo bantu ubona udakuramo inyungu, ujye ubirinda. Ujye wigira umwana mwiza mu gihe hari abakureba gusa. Ujye ucuruza icyizere kugira ngo wirinde. Nurajya ujya kuvuga, ujye uvuga ibifitiye umumaro boss wawe kurusha uko wamara umwanya munini uri kwivuga gusa. Mu gihe biri ngombwa ujye ugambanira abandi, ariko byite kwirwanaho. Ujye ubika amafaranga menshi ndetse urye menshi kurusha aho wagaragaje. Abantu bashaka kuba inshuti yawe, ujye ugira inshuti zawe abo bashaka kugukorera cyane kugira ngo utere imbere kurusha babandi bashaka kuba inshuti zawe kugira ngo ugire icyo ubaho. Uko niko ibintu bikora. Abakire bose izi ngamba barazikoresha. Kwigwizaho imitungo, kuba abana babi, kuba abana beza mu gihe abantu babareba, ibi nibyo bigira kugira ngo barusheho kubona amafaranga. Ibi nawe ukwiye kubyiga nimba ushaka kubona amafaranga. Kugira ngo winjire mu mukino neza, ukwiye kugira ubushobozi bwo kureba umukino ukawukiniramo, maze gahoro gahoro ukagenda wandika amategeko agize uwo mukino. Aya mategeko ugakurikiza rimwe ku rindi. Aya mategeko yose umara gukurikiza rimwe ku rindi, ugashyira imbere abakurikiza mu mategeko wanditse kurusha abashyira imbere gukurikiza amategeko yabo. Iyo umaze gukurikiza amategeko yawe, nta kabuza ugomba gukira. Abagabo nka Elon Musk, Steve Jobs, Jeff Bezos ndetse n'abandi bakire bose bakoresha aya mategeko. Bagera mu mukino bakawusoma, gahoro gahoro bakawukina, bagatangira kwandika amategeko yabo. Iyo urebye nabi, wa mukino barawuhindura maze ugatangira gukina bijyanye n'ibyo bifuza. Uko niko bakira. Gukira ntaho bihuriye no ku mwana mwiza. Gukira ntaho bihuriye no kwitwara neza. Iyo ushaka gukira, ukeneye gukora ikintu gitandukanye. Ndagushimiye ko wateze amatwi kino kiganiro. Nimba ari igitekerezo cyangwa icyifuzo, utwandikire muri comment.